Mu mibereho ya buri munsi abantu dusoma ibitabo bivuga ku mirire, tukagura imbuto zikungahaye kuri vitamine n'izindi ntungamubiri. Ikindi ni uko tuzi no gusoma ibiri ku icupa cyangwa ipaki y'ibyo kurya bipfunyitse kugira ngo tumenye kandi dusobanukirwe ibibigize. Uyu munsi dushobora kuvuga muri make ko dusobanukiwe neza ibijyanye n'imirire, ariko se koko nibyo? Oya pe. Impamvu ni uko hari amakosa mu mirire tujya dukora rimwe na rimwe kubera kudasobanukirwa neza, ubundi bigaterwa no kutabanza kwiyumvisha neza uko ikintu gisobanuye. Mu kiganiro cya none twabateguriye amakosa 7 akorwa n'abantu benshi ku bijyanye n'imirire, bityo wasanga nawe ujya uyakora utabizi. Ariko ntugire impungenge, muri iki kiganiro turakuganiriza no ku buryo watangira kuyakosora kugira ngo noneho imirire yawe ibe inogeye kandi ikugirire akamaro. Ikosa rya mbere abantu benshi bakunze gukora ku bijyanye n'imirire ni ukumva ko wahisemo neza kurenza ndetse uko bivugwa. Ubusanzwe akenshi ku macupa y'imitobe iva mu nganda, imigati na za biswi, icyo twihutira kureba ni ibibigize. Aha byumvikane neza, ni ibintu byanditse bigaragaza ibiri mu byo tuguze. Ariko reka twibaze dushingiye ku rugero, niba ku mugati handitseho ngo ukoze mu ngano 100%, bihita biwugira mwiza? Reka tubabwire ko igisubizo ari oya. Ubusanzwe kugira ngo umugati ube mwiza kurushaho nuko uzaba wanditseho nanone ko ukoze mu ngano zuzuye zitabanje gukurwaho agahu k'inyuma ngo zigirwe umweru. Ibi ni kimwe no kumva ko niba ku icupa ryanditseho ngo mango juice, ushobora kumva ko uwo mutobe ufite agaciro nko kwisoromera umwembe wowe ubwawe ukawurya, nyamara ibi ni ukwibeshya. Impamvu atari byo ni uko iriya mitobe ituruka mu nganda akenshi haba hongewemo ibindi bintu nk'amasukari n'ibindi biryoshya. Reka turebere hamwe umwanzuro ndetse n'icyo ugomba gukora mu gihe ureba ibyanditse ku biribwa ugiye kugura cyangwa se gukoresha. Mu gihe byose byagushobokera, ukwiye kurya amafunguro ataranyujijwe mu ruganda. Ibi bisobanuye kugabanya cyangwa se kureka kurya ibiryo bitari umwimerere. Kugira ngo mubyumve neza, nuko burya ibiribwa bike by'umwimerere, by'umwihariko ibyo witekeye cyangwa se witunganyirije, intungamubiri winjiza ziruta kurya byinshi byanyuze mu nganda. Ariko niba bibaye ngombwa ko ukoresha ibyo mu nganda, agerageza gusoma ibibigize witonze, ugure wasobanukiwe neza ibyo ugiye gukoresha. Mizero Media irabibutsa kumenya neza ibisobanuro by'inyandiko, akabone niyo waba ubiguza ahacururizwa ibintu byitwa ko ari byiza ku buzima, yewe no muri farumasi, banza usome witonze. Ikosa rya kabiri abantu benshi bakunze gukora ku bijyanye n'imirire no kwibeshya ku binyamasukari. Uzumva kenshi abantu bavuga ko isukari ari mbi, abandi bigatuma umuntu afatira umwanzuro ikintu cyose kirimo isukari ko ari kibi, nyamara hari ibyo ugomba gusobanukirwa. Ubundi iyo bavuze ko ikintu ari ikinyamasukari, banza umenye ngo ni ubuhe bwoko bw'isukari burimo, kuko ubusanzwe habaho ubwoko bunyuranye bw'amasukari. Urugero twatanga nuko habaho amasukari y'uruvange aboneka mu binyampeke, kandi aya ni meza ku buzima kuko atera igihagisha, bityo akaba yakurinda kugira umubyibuho udasanzwe. Nanone kandi hari amasukari yo mu mbuto, nubwo hari atari meza kuri bamwe bitewe n'imiterere y'umubiri yabo, gusa aya masukari atuma umubiri ukomera ndetse akanawufasha mu mikorere yawo inyuranye. Ngira ngo
urumva ko gufata icyemezo cyo kureka kurya amasukari utabanje kumenya ubwoko bw'amasukari ukwiye kurya nayo ukwiye kureka ushobora kuba wikururira ibibazo binyuranye birimo gucika intege z'umubiri. Nk'uko abatabizi bicwa no kutabimenya, ukwiye kuzirikana no kwitondera gukoresha amasukari yo mu nganda kuko niyo ashobora kugira ingaruka mbi ku buzima. Reka noneho turebere hamwe umwanzuro ndetse n'icyo gukora kugira ngo wirinde kwibeshya ku binyamasukari. Abahanga mu by'imirire bavuga ko mu byo kurya nta kintu na kimwe ugomba kureka mu gihe ucyemerewe n'imyemerere yawe kandi kitakugiraho ikibazo. Ikintu gikuru ukwiye kumenya no kuzirikana ni ingano y'ibyo ugiye gukoresha bitewe n'intego ufite. Niba wifuza kongera ibiro, kugabanya ibiro, ukwiye kumenya ibyo wongera n'ibyo ugabanya. Ariko ku rundi ruhande, amasukari yo mu mbuto no mu binyampeke kimwe n'ibinyamafufu ntago ari mabi, uretse ku barwayi ba diyabete bagira ibyo bareka nk'uko babibwirwa bitewe nanone n'ubwoko barwaye. Ikosa rya gatatu abantu benshi bakunze gukora ku bijyanye n'imirire ni ukurya byinshi. Ubusanzwe nk'umuntu kurya amafunguro adafite intungamubiri nyinshi ndetse no kutamenya ingano y'ibyo umubiri wawe ukeneye ni ikosa rikomeye ugomba kwirinda. Usanga hari abantu bamwe na bamwe batarira guhaga, ku rundi ruhande hari abantu barira gutumba inda ku buryo uzasanga no kugenda byabaye ikibazo kubera kugwa ivutu. Mizero Media irabibutsa ko ubusanzwe ingaruka zo kurya ugakabya harimo gutura ubwangati, kugugarara mu gifu no kubura amahoro mu nda ndetse rimwe na rimwe no guhitwa. Reka dukomereze ikiganiro ku mwanzuro ndetse n'icyo gukora kugira ngo wirinde kurya byinshi. Ubundi umuntu akwiye kumenya neza ibyo igifu cye kibasha kwakira, ubwo ni ibintu urya ntibigutere ikibazo. Ku rundi ruhande, kurya byinshi bigufasha kongera ibiro iyo wifuza kubyibuha, ariko aho kurya ibirenze urugero wakongera inshuro urya zikaba arizo ziba nyinshi. Mizero Media irabibutsa kuzirikana ko kurya ukarenza urugero bibangamira umubiri mu mikorere myiza, bityo musigasire ubuzima bwanyu musobanukirwa ingano ikwiye y'amafunguro mugomba kurya. Ikosa rya kane abantu benshi bakunze gukora ku bijyanye n'imirire ni ukutarya cyangwa kurya duke. Nubwo ushobora kumva ko ibi bivuguruza ingingo ya gatatu, nyamara kurya ugakabya no kurya duke cyane byose ni bibi. Ubundi umuntu akwiye kurya mu rugero. Ku rundi ruhande, nubwo hari igihe kwigiriza biba ngombwa mu buvuzi bumwe na bumwe, ariko mu gihe nta yindi mpamvu ituma utarya ukwiye kumenya ko ari ikosa. Ubusanzwe iyo umuntu atarya ku masaha ahoraho bituma igipimo cy'isukari mu maraso ye ndetse n'igipimo cya insulin bitaringanira, bikagira ingaruka ku mikorere mibi y'umubiri. Izindi ngaruka zibikomokaho ni ukugira ibiro bike cyane cyangwa byinshi bitewe n'igihe urira ndetse n'ibyo urya. Reka turebere hamwe umwanzuro ndetse n'icyo gukora kugira ngo wirinde kutarya no kurya duke. Uburyo bwiza umuntu akwiye kurya ni uko byibuze buri masaha ane ukwiye kugira ikintu ushyira mu gifu kandi gihagije. Ikindi ni uko ukwiye kugerageza ntusimbuke ifunguro cyangwa se ngo wigirize mu gihe utabibuze cyangwa se udafite indi mpamvu ushingiraho wiyiriza. Zirikana ko nubwo kurya byinshi ari bibi, ariko no kurya duke nabyo ntabwo ari byiza, ukwiye kubyirinda ahubwo ukarya mu rugero. Tumaze kurebera hamwe amakosa ane mu makosa 7 abantu benshi bakunze gukora ku bijyanye n'imirire, niyo mpamvu ubutaha tuzaza turebera hamwe amakosa 3 asigaye ndetse n'uko twayakosora. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibi tumaze kubaganirizaho.
Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora nyabuneka kanda subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya hashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ningenzi cyane. Bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukore share ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media, ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.